Right, nyuma y'umuziki mwinshi nta magambo na sina akaba yahageze. Eh, sino no uyu munsi. Nyakirire kabisa. Biriwe neza. Jacobina binkore. Twaraburanye. Uraho neza. Meze fresh cyane kabisa. Ameze neza ibintu by'ibirombe black wambaye amabara akunda nka black and white. Yeah. Wambaye neza. Murakoze cyane. Namwe mwambaye neza. Murakoze. Hasine twibuka cyane wenda tukiri no kuri muzika yawe. Twahoze tuvuga ko ibikorwa abanyarwanda bari kuvuga ko trap music yaje gahindura ibintu. N'abahanzi bamwe turababura. Yeah. Ibanga uri gukoresha muri iyi minsi kugeza uyu munsi ukavuga uti Racine gitumye ngihagaze muri no hip hop nk'abanyiri kuyikora na ukiri kunyitiranya n'abandi hari abahanzi twahoze tuvuga ejo bundi ugasanga arazamutse ageze kuri level nziza yabwo ngo ego ushari se wamwumvishe ngo se Kenya trap si muzi nyine umuntu yiririmba mbese n'abataramenye iryo tandukaniro ry'ibyo bintu ngo babe bamenya gutandukanya ubu kugeza ubutuzi Racine style arimo kuva yaza. Yeah. Hari abahanzi rero bari bari muri izo njyana twagiye tubura ariko uracyahanya nyine wacakanyakanya muri game niriye banga uri kwikoreshereza aho cyangwa uri kwifashisha muri iyi muzika yawe. Ya icya mbere buri wese agira umwihariko we nta n'injyana ya kama ari bo kuko umuziki wose uri yevaro ya kuko hip hop yatangiye kera ntabwo ari kugikora n'ubu ngubu na trap si ikiriho ubu ngubu hageze injyana yitwa drill. Yeah, trap nayo yavuyeho ubu ngubu na drill ni ihita ubu ngubu rero injyana niyizavaho haze n'indi nk'injyana nka drill nayo yavuyeho wenda muri Afurika itagezeho ama cinematic music hip hop zimeze nka cinema nyine wumva indirimbo ukumva imeze nka filime ubwayo iri gukorwa n'abantu bitwa ba Joyna Lucas ba NF ba Dax rero ntabwo navuga ngo hari umwihariko mfite gutuma nyine nguma abandi hari igihe umuntu afite umugisha cyagakomeza gakora n'umwihariko ye ko abandi batahuzamo kandi ukumva ko ibintu nkora bikompanye n'ibyo undi muntu wumva byakora n'ubundi. Kabisa. Aho ngaho ngende ahita mbaza ikibazo kitari kitajyanye n'injyana ahubwo ndi bubaza ikibazo kijyanye n'izina. Muri iyi minsi umuntu arapostinga Racine ku ma status cyangwa se kuri social media ngo ni inyamaswa ufite ID. Ibyo bintu bisobanura gute? Ni yanjye twi inyamaswa ifite ID. Yavuye he ndashaka ngo inyamaswa ifite ID how? Yeah. Ni ukuvuga ati inyamaswa ifite ID like nyakira akarogo k'ihene. Yeah. Ni ihene ubundi kiraho. Yeah. Ihene ubundi muri hip hop bisobanuye nyine goat. Uzazumva umuntu amwita ngo goat. Greatest of all the time. Abbreviation iki sobanuye? Goat. Yeah, greatest of all the time. Ariko ntabwo ari muri ubwo buryo nge nyamaswa ifite ID mbisobanukira. Nge nize ibintu by'ubukerarugendo. Tuzi ko umuntu nari inyamaswa. Ariko ikimutandukanya n'undi muntu wenda nuko afite ibyangombwa tu. Yeah, inyamaswa ifite ID bisobanuye umuntu. Ubwo nanjye ndi inyamaswa ifite ID. Ufite ibyangombwa. Ari wowe wiyita ngo ni inyamaswa ifite ID. Ufite ID itandukaniye n'iyanjye. Nyine nuko nabatanze kumenya ako kantu n'ubundi nyine. Nuko ari akantu nyine w'idevelopi wowe noneho nyine abantu ahubwo bazatangira nyine bakagendera nimba ubigeze agashaka azakiyitirire nta copyright gafite. Racine uyu munsi nk'uko mpora mbivuga ni umunsi mwiza nyine ariko se uyu munsi nyine ibintu tuzaniye bihagaze gute wabitubwira iki? Mbazaniye indirimbo nshyashya yitwa Nsengera ikoze muri za style zose wari kuvuga zose nazihurije hamwe zose nziririmbamo yaba new school yaba crank yaba hip hop ya nyayo iyo mwiti ya nyayo drill irimo hakazamo niyo cinematic music ya hip hop yose abayo nayihurije mu ndirimbo imwe nyishyira muri song imwe tabisa indirimbo yose gute Nsengera. Nsengera audio yakozwe nande na Berry Pro video ikorwa na company itwa 100 Pixels ifatanyije na Nyamurasa Creativity. Ako tutaratinda cyane reka tubanze turekano karirimbo kugira ngo n'abantu bamenye indirimbo nge naza nyivugaho ibindi bikurikira kubanze kureba aho right ati Nsengera karirimbo keza cyane gakoze nyine muri zanjyana ariko ngewe itangiye numva ari film wabyumvishe Jacobin ya majwi nyine abateye ubwoba wumva nyine ari ibintu bigiye kuba reka twigendere Racine ubu kugeza ubu feedback y'indirimbo yawe bihagaze gute abafana urabona bari kubifata gute? Ya kuva natangira kari ubundi n'ubwa mbere nkoze indirimbo ikarebwa cyane mu gihe gito cyane kuko uyu ni umunsi wa kabiri isohotse maze kurebwa n'abantu 115 ku munsi wa kabiri. Ya kandi hip hop mu Rwanda ntabwo ibintu by'ama views menshi ntabwo bijya biba cyane. Ya urumva n'abantu benshi byatari ifite ama comment arenga 200 nangahe ifite
ariko abantu benshi bayikunze tu bayikunze kabisa comments ni sawa baravuga ko nyine ebani ibintu nyine babona ari sawa cyane ya kabisa ibyo byo expecting agahubwo ko umuntu yakora birarenze tu wabonye byaratewe n'iki nuko wabanje promotion imbere yo kwishyira hanze nuko wakoze ikintu kidasanzwe abonye n'iki gitera abantu kuyireba ya for sure ino ndirimbo iri creative yaba mu buryo bwa audio no mu buryo bwa video ni ibintu bitandukanye bitwe dusanzwe wenda tumona mu yandi ma hip hop harakantu wakoreshejemo irangira hazamo mu Islam ameze muri gutora azana ibintu nk'ibyo ariko noneho nyuma ugahita bivugira uti rugagi insengera n'abandi nyine bavuga butumwa karakantu wifashishijemo abahe bavuga butumwa naho kwa mbere itangira ari Pastor Gafaranga uvugamo ari gusengera ibana kubita zafaya nyinshi cyane ya nyuma rero nshiramo nyine bari gutora azana nyine none ngiye na mentioning aba pastor mvuga ati musenyeri nsengera gitwaza nsengera rugagi nsengera mpyisi nsengera ya bose urabemera nk'abakozi b'Imana byatari kabisa kabisa ya ya hari n'umwe wari wagusengera muri abo ngabo nta n'umwe kabisa ubwo wumva ariko muhuye akakurambika bigamba eh bana nkubise fa yakaba heye koko eh wa musenge I was saying that. Dutegereze igikorwa rya rikindi ya urabona n'icyashyamaze iminsi ibiri mwe mwihanganya gato ya ya ariko ntabwo nzatinda tu ntabwo nzatinda hari n'andi ma project ndimo agiye kuza kabisa hari nk'indirimbo igiye kuza vuba ya Negri the General itwa nta muntu wari uzi ibi bintu remix naho ufite mo fashe murambo namo hari hashize igihe gito mumbonye muri waki remix ya urumva ndi gukora kabisa ikintu nari ngiye kuvuga kuri iyi ndirimbo hari hashize nyine iyo wakiwake yo kuvuga abantu bakavuga ngo ririmbye ibishegure naho rasine byonze yabishyize hanze byose yabivuze bitewe n'uko umuntu ayumva cyangwa se bitewe n'ibyo nuko yumvise imirongo washyizemo cyangwa amagambo wavuzemo uhita uzana nsengera bitagize n'ahantu bihuriye n'ugusibanganya ibimenyetso cyangwa n'ubundi iriya wakiwake yaje ufite nsengera ya ariko akaki bavuga sinabyemera ngiye kumutera kuko nta muntu anyandikiye indirimbo yo muri kujya kuyivuga ngo byagenze utyo nguko undi babikura babikora ibyo bi cyabona ko nta hantu bihuriye mwajya se wumva ko abantu 10 bashobora kuvuga ubu nimba ninsaza mvuga inkweto uyumvemo ibindi bintu na jambura ibi navuze nyine ryavuga ku buryo nanjye nagira isoni ryo kurivuga mugiye kujya duhinyuze dukorera iriya verse yo muri wakiwa kitwanze twumve ya ah wakiwa karakurota oh anakundi gacira inkonda fiteleni gege yo duhuye bibitumba twambaye neza nk'Eva na Adamu bahazi tunda hindukira gato nk'ukubiti yakabwana igare ndaritwara ugatangira kundi inzara rimaze iminsi risa nabinyuza mu kinamba mfite umwuko mwiza dore nsunga impande zose dore nkamye nyanja kuko ngenda n'inkoni ya Mose bibi ngenda slow muri piramide ya Maslow cukura hirya kino mpaka mvubuye yo nayo fana bulldog style ririmba mukani ha wakiwaki yinjiye mu bwami bwawe karira baby love you please imbwiza ukuri rahira wakiwaka itamira agahinja ibere marira ndashaka kugusarisha ndashaka kukuryamisha nibitsa binaje imisha shifunyikire binaje dore nishinze uge nyinshi wakiwaka ijyamo inda shyiga ryawe rirashyuhura uko inseseka gake hani wakiwaki Jacobine wo hera he uvuga ko indirimbo nka wakiwaki remix icyakurikirana na nsengera ntabwo nabihakanye ngewe icyo meraho ni ibitekerezo cyangwa se numvise verse ari nziza z'abaturage nizo nahereho kuko nkanjye namubwira ibitandukanye n'ibyo navugira no kuri kamera yeyo ngiye kuvuga ikintu hari aho mba nakibonye wowe kuzabanga b'abantu bavuga ngo ngo indirimbo ngo ifite ngo igishegu guri kumva oya abo bantu nibo ndi kubagiza
Actually, I want to show about the Hurana has seen Neva come and teach a comment. Changwa se movie can agenda kora. I did born he babbled the feedback. You call you was to visit in your mouth and I didn't give them who was so easy. Each okay, to very wacky work. I'm going to go to the house. Ikintu cy'ambere umuhanzi ni ikintu kinini cyane ikosa risigaye ribaho ni ukujya gutekereza umuntu ibintu atatekereje mwa yandika indirimbo mwa yemwicaranye cyakugisha inama umurimba soye indirimbo akaba yataririmbye amagambo asanzwe uzi nyine y'ibishego igishego cyo tuvuga igishego ni amagambo y'urukoza soni n'isi televiziyo kiri indirimbo irimo amagambo y'urukoza soni ahubwo umuntu asigaye aririmba ingofero ingofero ugatangira kuyitekerezamo ibitekerezo byawe ijambo mvuze nukajye kuri sesengura cyangwa undi muhanzi avuze nukarisesengura farasi ntibakayifate nk'ibindi bintu ifarasi si tuyize aho ngaho nshobora kuvuganira ubuntu ubyumva gutyo kuko mu buhanzi ubundi umuhanzi agomba kuzimiza iyo wazimije ntago ibintu byose nuvuga ingofero aho ngo wabumbeke uvuze ngo navuze ingofero ngo ubwo niyo ngofero ugomba kuzimiza nk'umuhanzi ahubwo muri kwa kuzimiza hashobora kubamo ikibazo cyo gusobanura iyo mizimizo nyine wajimije abantu uretse akisobanura bitandukanye ariyo mpamvu nyine mugomba gusobanurira abantu ariyo mpamvu nyine ari umuhanzi ya mwazimije mu kimubwira iki abantu muri iyo ndirimbo ariko nuvuga ngo naririmbye ngo mikro ngo niyo ngiyo umuhanzi ugomba kuzimiza ariko ubundi wari ubona izo ndirimbo bavuga ko ari ibishebu Jacob ubona wowe zijya zikuryohera niburuka yikayinjira rero mbese nabimubaza ko kiragiye kumbaza arakizi igisubizo ndibutange kubera ko njyewe ukuntu numva umuziki numva uko babiririmbye nkakoramo message zanjye zitari izanjye nyine zijya ku ruhande akenshi ariko njye ukuntu ndyoherwa n'umuziki ndyoherwa na beat usanga byose byabaye ibyawe ndyoherwa n'umuntu ukuntu ajya muri beat akenshi burya ndi umuntu lyrics ziza nyuma abantu tuziranye ushobora no gusanga ndi ikinyarwanda ndirimbamo nk'igifaransa nakize ariko beat n'ukuntu ari buri kuririmba mu nyine nibyo biryoherwa kabisa reka dushimire hasi nari ntarabaza ikibazo cyo kuri iyi ndirimbo nsengera hari waruvuze ngo beze yaravuze ngo ibikorwa biri inyuma y'indirimbo hari ibintu abahanzi mujya mukora bikatunezeza nkatwa abafana ariko nuhajyaho ama challenge hakajyamo ibihembo kugira ngo nyine bimotive abantu kureba cya gihangano mu buryo bwihuse hari ikintu waba utekerezaho kuri iki gihangano kikiri gishya ariko dushobora kubyara ikindi kintu indi proje nini ntacarinji natanga kwereka ko abantu nka batanu bitewe na speed irimo kabisa si ubwo hari umuntu wawe acarinji ingira ni ukuyumva gusa ukumva riri ko uziya miniya ariko aziya miniya nyine afite na ambulance hafi aho ngaho kuko ibintu ndapamara ni njye nyine ubikora ni njye nyine ubikora nawe se ni njye urapa nka rasine nta wundi wakwigira nka rasine ikindi kibazo umaze igihe muri music ufite ahantu ugeze ari gutumbaye ariko utaraba wenda ntekereza ko utaragera ahantu ushaka ikibazo ndi kubaza nitwize kubona abo bazabahanzi batandukanye ko nta muntu wigeze uzamura n'abantu wigeze afasha hari umuntu ujya ufasha kuririmba nkawe uvuze ko rero wenyine hari umuntu ujya basa ufasha nyine ku rap nk'iyawe tuvuge ngo uyu mwana yabikuye kuri hasi atora akazi nkora njyewe ni ukwandikira abantu indirimbo ubu ngubu nshobora kuba maze kwandika nk'indirimbo 200 kuva umwaka watangira nzihereza abantu kandi nkwana melodi nkwanga wareba wenda nubwo ari mu buryo bwa bizinesi ariko mpafashije umuntu niba wumvisha indirimbo y'umuntu kumva ni nziza ari abahanzi mwirwa mucurangaga y'indirimbo n'ibyo wazibahaye kabisa sawa cyane ba bya bintu ziko burya bizakunda nta muntu wari uzi uzandikire na korombe ukore muri studio ari gukora mixa korozi imirongo ya korombe ariko yageze ku muntu umuyika yigeze kubona umwika korombe ndavuga tse wabitse tanite vuga fata mikoro kabisa reka tugushimire Hasine wakoze cyane byari by'agaciro kubana nawe jambo rimwe ku bakunzi bawe si indirimbo bakomeze bayirebe ku yihe YouTube channel ndetse no kuri social media zawe bisanzwe indirimbo iri kuri YouTube channel video Hasine Rwanda bandi konsengera ba Hasine cyangwa kuri channel Hasine Rwanda audio kuri platform yose bayicuruza umuziki irahari iTunes Spotify, Audio Marker, whatever, n'izindi zose indirimbo urayisangaho. Murakoze.
kabisa. Wow. Mhm. Lasine reka tubanze tumuherekeze tumugeze imbere twe turaje mu kanya gato cyane. Reka tubanze turebe nsengera kuva kuri Hasim abakunzi ba The Play nyine ibashimye. Umeze ibashimisha indirimbo nziza cyane. Kabisa. Yeah. Mhm. Uzashimo na aba pastor wa Jacobina ari mari ga theology bumva byari kuba bishimishije cyane iyo nawe ari kurikiranye na rugagi. Mhm. Ni ifite y'Imana turaje. Amina. All right, reka twikomereze na The Play. Yeah. Trésor.